Urumva, iyo tuvuze ngo igice kirenga ku nziga z'ikinyabiziga, tuba dushatse kuvuga ngo kuva ku ipine ry'imodokari imbere tujya imbere, cyangwa se kuva ku ipine ry'imodokari ry'inyuma tujya inyuma. Ibintu bisobanuye gute? Fata ino modokari, ufate igice kirenga imbere hayo, ubwo ni kuri cabine. Kuva kuri iri pine tujya imbere, kari agace kabaye karekare cyane, ntabwo kemerewe kurenza metero 2 na santimetero 70. Noneho kano k'inyuma kuri boot, kuva ku ipine ry'inyuma tujya inyuma, uko imodoka ingana kose, ntabwo kemerewe kurenga metero 3 na santimetero 50. Nibwo rero bahise bakubaza, bakubwira ngo: ese igice kirenga ku nziga z'ikinyabiziga ntikigomba kurenga kanga? Niko bakubajije. A, imbere ni metero 2 na santimetero 70. B, inyuma ntikigomba kurenga metero 3. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, cyangwa nta cy'ukuri kirimo. Umunyeshuri hano yahise atora ko nta cy'ukuri kirimo. Reka reka, ni ikosa yakoze. Igisobanuro cyari kuba A, kwa ko batubajije igice kirenga ku nziga, ariko ntabwo bavuze niba ari imbere cyangwa se ari inyuma. Menya kandi usobanukirwe amategeko y'umuhanda.